Dore inzozi zigaragaza ukuburirwa guturutse ku Mana, ndetse ikubura ikubwira ngo senga, usenge make uko ushoboye, ariko usenge. Reka dutanye inzozi za mbere, ariko ngiye mwumva ni Mr Alex. Uba atarangurikirana waba ucikanwe n'ubusobanuro bwiza tugenda tubagezaho umunsi kundi, kandi akora ako gasaba kari munsi y'agafoto, uraba nkurikiranye umunsi kundi, ndetse ubusobanuro bw'inzozi nzajya ngenda mbagezaho umunsi kundi, uzajya uba mu mbere agomba kubusobanukirwa. Reka dutanye inzozi za mbere. Inzozi za mbere: kurota uri kurya ibigori, uri kubirya, uri kubihinga, uri kubikura, uri kubisarura. Nurota izi nzozi, ujye umenya yuko ari ikintu kibi Satani ashaka kukunyuzamo cyitwa ibihe bikomeye, ibihe bitoroshye. Muri makeya nyine ni ibihe bikomeye, ku buryo ushobora aho wabonaga ibintu byoroshye ushobora kuhasanga habaye ibikomeye, icyo wungukiragamo ugiye kugihomberamo. Muri makeya ni ibihe bikomeye, ku buryo abantu bose ugiye gushwana nabo, baze bakurakariye, bagufate nabi, abagukundaga bakwange. Ndetse iki ni icyangiro Satani agiye kugusiga. Nurota ibigori, ujye umenya ko ari ibihe bikomeye, ariko bizanywe na Satani. Muri make Imana ibikuburiye kugira ngo usenge. Inzozi za kabiri: kurota imvura nyinshi ikunyagira. Nanone izi ni inzozi zitari nziza ndetse habe na gato. Ujye umenya ko izi nzozi nazo zisobanuye ibihe nabyo bitoroshye. Mu buhe buryo? Ushobora kuba wari wa muntu wiberagaho mu buzima bwo kwishimisha, ufite amafaranga, Imana yaguhaye amafaranga rwose, ntako itakugiriye, ndetse Imana ishimishijwe no kuba uyafite rwose bitewe n'uko uyakoresha neza. Ariko nanone ndetse niyo waba unayakoresha nabi, yego, ariko Imana hari igihe yemera yuko umuntu akoresha amafaranga nabi ku bw'ikintu runaka ibiteganya yuko azavamo. Ishobora gutuma uzavamo umukozi w'Imana, igatuma ikemera yuko ukoresha ayo mafaranga nabi kugira ngo uzabone ibyo uzigisha abandi bantu yuko nawe wahombye, kugira ngo nabo bareke ibyo bintu barimo, cyangwa se kugira ngo ube urugero rwiza muri makeya. So rero kurota imvura nyinshi kunyagira, ujye umenya ko hari ibihe bikomeye ugiye gucamo. Wisengera uvuga uti: "Imana, undinde ibihe bikomeye biturutse kuri Satani ari kunyohereza ashaka kuncamo, kandi wowe waremeye yuko niberaho mu buzima bwiza, ndetse ushaka ko niberaho mu buzima butuje, none Satani ashaka kunyohereza ibihe bikomeye." Jya uhita usenga ako kanya, Imana izajya ibigukuriraho. Mugire umunsi mwiza, mugire umugoroba mwiza, kandi mugire n'ijoro ryiza. Njye mwumvaga ni Mr Alex. See you around kundi usobanuro nzabasobanurira undi munsi ukurikiyeho.